Ibihe byiza inshuti za Verite TV dukomeza kubana umunsi ku wundi mu makuru nk'aya ngaya tugenda tubagezaho ndetse tunabana umunsi ku wundi n'amakuru aba arimo kuvugwa muri sport ndetse hirya no hino mu makipe yanyu mukunda kandi muri benshi munyemerere tuze guhera muri ekipe ya Hospital niho hari byinshi byo kuvuga muri no misi ibiri isize ntago turimo kuvuga ku makuru ya APR Football Club kuko nta kirimo kugenda kivugwa wenda nk'icyo umuntu yababwira muri equipe ya APR Football Club wenda icyo umuntu yavuga yuko bakomeje imyitozo itangira ku isaha mu gitondo itangira ku isaha ya saa 4 ikarangira saa 6 bakongera gutangira ku isaha ya saa 9 bakarangiza ku isaha ya saa 11 bitewe cyangwa se saa 12 bitewe nuko imyitozo yagenze ni gutyo update naba mbahereje muri equipe ya APR Football Club muri equipe ya APR Football Club ntabwo turi buze kugaruka kamo cyane ahuko ku munsi wejo mu gitondo nibwo turi buze kugarukamo tubagezaho bimwe birimo biravugwa tugikusanya uretse ko nta byinshi birimo biravugwa ni imodoka y'umutoza imodoka ya Tadeo Ruanga nibyo ngibyo birimo biravugwa na amamodoka meza yahawe abakozi ba equipe ya APR Football Club ndetse n'andi makuru make uraza kunyemerera ibindi bituzabigaruke hejo uko umwanya nk'uyu ngo twerekeze muri equipe ya Hospital nimwo hari byinshi byo kuvugwa byinshi byo kuvugaho nimba rero uri umukunzi w'iyi equipe ya Hospital nagusabye ngo ntuve imbere ya screen yawe utarakurikirana aya makuru yose ngiye kuba nkugizaho muvira imuzini muzingo no yakubiye muri iki kiganiro cy'iminota itari myinshi cyangwa se muri no nkuru itari iminota myinshi tugiye kugenda tubabwira cyangwa se tubahereza update zimwe ziri muri equipe ya Hospital muri equipe ya Hospital rero kuri uno munsi wo kuwa gatanu tariki ya 28 ntago bakoze imyitozo ese imyitozo ni iyihe mpamvu yatumye imyitozo idakorwa nyemerera ibi byose nze kuba mbikuvira imuzi n'imuzingo ese kuri Rayon Day ni iyihe ekipe itegerejwe kuzamanuka ni iyihe nyemerera ibi byose tuze kubirebera hamwe kuri Rayon Day hazwi ikipe yonyine izakina na Rayon Sport umukino wa gicuti ya Vitaro yahariya mu Burundi ku munsi wo ku cyumweru ku isaha ya saa 9 ndetse n'ibiciro byo kwinjira kuri stade byamaze kuba bisohoka ibi byose nibyo turaza kurebera hamwe muri iyi nkuru ndimo kugerageza kubavunagurira ndetse ni ingingo turi buze kurambura nanone muri ekipe ya Hospital harimo byinshi umunsi holiday wahujwe n'uwa mukura Victory Sport bizihiza imyaka 60 bamaze bashinzwe ekipe ya mukura Victory Sport nta kugira ubwoba yamanuye abahanzi bakomeye hariya mu karere ka Huye abahanzi b'amazina aremire ndetse n'ekipe ya Hospital amaze kuba itangaza umuhanzi umwe rukumbi muri benshi bagomba kuzagaragara kuri Rayon Day uyu akaba ari Platini P Baba uraza kunyemerera ibyo ntarambuye tuse kubire bera hamwe nyuma y'iyi minota igera kuri 3 n'igice maze mvunagura zimwe mu ngingo z'ingenzi turi buze kwibandaho gusa none nimba ari ubwa mbere udukurikiye uze kwibukurebe munsi ya video ukande kuri buti tukura ishobora kuba idatukura bitewe n'ubwoko bwa telefone utunze gusa icyo iki ari cyo cyangwa se ukuri guhari yuko nyine ari buto iri munsi ya video ibumoso bwa telefone yo ni buto ya subscribe ubundi utazajya wiri gugenda ushaka ngo amakuru yavuzwe muri sport na ya ahubwo ukazajya ukomeza kubana natwe dore shampiyona y'u Rwanda igiye gutangira ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 8 nyemerera tuzabane mbagezaho update ubusesenguzi ese imikino yarangiye ite ni ubuhe busesenguzi bari ku makipe agiye gukina a lineup ari nacyo tuzibandaho uzajya ugenda umenya nibande bari bubanzemo muri iyi equipe akibura nk'amasaha 2 cyangwa isaha imwe wowe ube ubizi ube ukora ubusesenguzi bwawe analyse zawe ku giti cyo muri equipe yawe ukunda ibyo uzajya nubibona hano kuri Vrete TV kuri iriya tariki ya 18 uraza kunyemerera itariki ya 18 izagire twujuje aba subscribers 10,000 hari nabasezeranyije gikomeye cyo kuzabagezaho aya ma highlight live match aho byabaye ngombwa ngo tuzaba twujuje aba subscribers 10,000 ibyo bizadufasha kurushaho kunoza neza ibyo tubagezaho umunsi ku wundi nagize umwanya munini wo kubaganiriza ndetse no kuryongora nitwinjira mu nkuru mu buryo burambuye muraza kutwihanganira Verite TV iyo twagize ngutya tukaganira biba byiza kurushaho nta mpamvu yo kubahereza amagambo gusa cyangwa inkuru gusa tutaganiye cyangwa se ngo tugire ibyo tubasaba
Munyemerere rero dutangire dushya namabyiye ko nta byinshi byo bibiri muri equipe ya Per Football Club muri Rayon Sport twagerageje kuvunagura muri bimwe turi buze kubagezaho ubwo turaza dusa nk'abacomeka gakeya ku byo twakomeje kugenda tubagezaho munyemerere ntangire ngurushya muri equipe ya Hotspur muri Hotspur harimo kuvugwa byinshi kuri no munsi nta myitozo yabaye abantu benshi urazi ko equipe ya Hotspur irakomeza imyitozo nk'ibisanzwe gusa icyatumye iyi equipe idakomeza imyitozo yari ifite umukino wa gicuti wabereye mu muhezo na ekipe ya Rege gusa ibyavuye muri uyu mukino ntabyo dufite none ahangaha rwose kuko n'umukino wabereye mu muhezo niyo makuru ahari habaye umukino wa gicuti kuri uyu munsi gusa biravugwa ko iyi ekipe ya Hotspur amaze kuba yisasira iyi ekipe nubwo umubare w'ibitego utaramenyekana turakomeza kubicungira hafi Mbundi Verite TV ntago twabaherezaga inkuru tudafitiye resources ariko ibi byari ngombwa kumenya impamvu ekipe yanyu itakoze imyitozo nanone munyemerere turebere hamwe ibindi biri muri iyi ekipe nkuko nakomeje kugenda mbibabwira Ojera Joachim ese kuki adatere ku mukono ku masezerano impamvu nta yindi president wa sport ku munsi wejo wasize hari ku munsi wa kane yatangaje ko akibura hafi miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda kugira miliyoni 25 zo kumusinyisha shazuzure gusa yakomeje avuga ko izi miliyoni 9 atarizo zatuma adasinya ngo kuko uyu ari umukinyi wiye kipe ku munsi wejo ku isaha y'isasita nibwo ku isaha ya saa 7 nimba nibuka neza nibwo Ojera Joachim yageze I Kigali muri gare ya Nyabugogo yaje nana n'imodoka isanzwe na mugenzi we Charles Barre ndetse banakoze imyitozo yabo ya mbere ni video y'imyitozo yabo twabashyira hano kuri Vete TV muraza kureba muri video zacu rwose ni video sitaramara n'umunsi bitewe naho inkuru ikugereyeho cyangwa se uyiboneye ishobora kuba imaze umunsi iyi video ariko nanone niyo video y'imyitozo ya mbere ya Charles Barre ndetse na Ojera Joachim irahari muri izi video zose urimo urabona kuri Verite TV ni byinshi tugomba kuba updating cyangwa se tugomba kubatangariza gusa ntuniganwe ijambo uraza kutubwira muri comment icyo twaba twibagiwe cyangwa se icyo twasimbutse mu byo twabagejeho mu ngingo z'ingenzi gusa no mu ngingo z'ingenzi ibyo turi buze kugiraho nyuma turabibaramburira kugira ngo bize koroha uraza kutubwira muri comment muri equipe yawe ukunda ati tukugezeho ayahe makuru ndetse no ku mukinyi wawe ukunda Inverite TV ibitekerezo byanyu birayobora biguma kuba ari ibya mbere Rero ekipe ya Mukura Victory Sport or Erwazir yateguye ibirori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 60 imaze ivutse ibirori bikaba byarahuriranye n'umunsi wa ekipe ya Hotspur bakunze kwita Rayon rwose izerekeraho abakunzi bayo abakinyi izakoresha mu mwaka 2023-2024 ni ibirori bisaba tariki ya 5 kandi mu mwaka 2023 bibere kuri stade mpuzamahanga ya karere ka Huye ku rundi ruhande kandi mu ji wa Kigali ku kibuga kitiriwe umwami wa ruhago ku isi Pre Kigali Pre Stadium ikipe ya Hotspur izaba iri guhakorera ibirori byayo byo kwerekana abakunzi bayo abakinyi bose izakoresha mu mwaka utahawe imikino ikipe ya Mukura izatanga rwose izatangira ikintu umukino wa gicuti na ikipe ya Jita Gold yo muri Tanzania ku ruhande rwa Hotspur abakunzi bayo bazamenya ikipe bazahura ku munsi w'igikundiro kuri iki cyumweru tariki ya 30 nyakanga gusa twe nka Verite TV twamaze kuba tubimenya reka mbibatangariza ku mugaragaro abakunzi ba ekipe ya Hotspur nta mpamvu yo kubica ku ruhande ni ekipe ya Ari Ahli Abdulrahman yari mu gihugu cya Sudan ndetse inifuza kuzaza gukina shampiyona y'u Rwanda kubwa ibibazo by'intambara biri mu gihugu cya Sudan iyi ekipe ni izamanuka ndetse iyi ekipe yakinye finali ya CAF Champions League ndetse n'ibikombe bya CAF Champions League iragifite bifite ibikombe iyi ekipe nizakina na Rayon kuri Rayon Day nyuma yuko akomeje kugenda avugwa amakipe za Yanga ngo Simba gusa za Gormaira zaravuzwe ariko amakuru dufite nka Verite TV rwose bini bitaba muzabitwishyuze muzabitubaze ni Ari Ahli Abdulrahman yara mu gihugu cya Sudan rero ekipe ya Mukura izatangira gukina umukino wa gicuti n'ikipe ya Jita Gold muri Tanzania nyuma y'uyu mukino hazaba
hari nyuma y'umukino uzahuza equipe Rayon Sports ndetse na Abakunzi azabari abahanzi bakomeye kandi bakunzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda bazasusurutsa bazaba bitabiriye ibirori abahanzi bazasusurutsa abakunzi bi equipe ya Rayon Sports harimo uwitwa Platinipi niwe umaze kubutangazwa no ku ruhande rwa Mukura Victory Sports hariho Juno Kizigenza Chris Easy Bushari Bushido ndetse na Okama gusa Bushari Bushido icyo wamenya kuri uno munsi afite ibitaramo bigira kuri bitatu ese azabikurura rimwe ku ruhande rwa Rayon Sports wamaze kurekana Platinipi kuko bamaze kuba bibabyira byitezwe ko mu minsi mike bazaza gutangaza n'abandi ihuye kandi hazaba hari abavanga muziki bakomeye hano mu Rwanda harimo harimo DJ Sonia naho umushyushya rugamba zabari MC Tino niwe uzaba uyoboye ibi birori nyuma iyo kubona ibintu byose mu kura Victory Sport Air yateguye abakunzi ba ruhago hano mu Rwanda bakomeje guhera mu rungabanga bo bibaza aho bazajya kogereza amaso yabo by'umwihariko abareyo bafite impungenge ko ibirori byabo bitazagenda nk'uko babyifuza mutukura Victory Air Sport nimwe mu maequipe yiyubatse kuko yazanye abakinnyi benshi kandi bakomeye bituma umwaka utaho imikino izaha akazi amakipe azahura nayo izatanga akazi ni equipe y'agakecuru imaze imyaka igera kuri 60 ishinzwe ni byinshi twavuga muri equipe ya Rayon Sports gusa Verite TV tuba tubabikiye byinshi tuba byinshi biba bihari mu makuru rwose kandi tuba tugomba kubagezaho umunsi ku wundi hari update ziba zihari nyinshi cyane tuba turi hano nka Verite TV ngo tuzibahereze gusa munyemerere